Hari icyo ukeneye? Fata 10,000. 10,000. Ubwo urabifata ku étagère, njyewe ndi gutinda kwanza. Wambaye neza. Merci, merci. Telefone, nibagiwe telefone ari aho ku meza. Ndagukunda. Bye. Okay. Ntabwo nari rikomeye Imana sha. Umva bateguye ibintu bikomeye sinzi ukuntu. Sha, u Rwanda rurabyara kabisa, waba eh. Mana, ariko Uri kureba. None wowe Ibintu byinshi ugonze bigize ibihehesi. Niko sha, niko uri kumfata. Ibi si byo ni Uri ibijyana. kungonga, ariko uri kungonga uranzi. Fotoka. Uranzi sha, uri kungonga, uranzi. Wowe ukunda Nuko nabyutse Ibintu neza. byose gusa. Nori kukwereka cyangwa guhamagare guhamagare pana gari zigufata sha. Wewe. Nyasiro. Rindira. Ngenda peti. Rindira. Ningo muzehe, nta kibazo. Iyi nanjye nari ngiye ahantu. Sawa. Yewe mwene Sekidende ntago. Makeria. Oui. Bite? Meze neza. Nta cyaha se kiri hano? Twakererewe. Oya. None se papa Keria ari hehe? Yagiye mu kazi. Oya. Eh, nzanye inkuru zishyushye, umuriro uranyishyura. Bimeze bite? Uzi ukuntu byagenze? Umva, wari kumusanga CHK mwana, ariko kubera nari mpari njyewe. Seromba nta mikino ngira Yabaye iki? nari kugutabara. Yabaye iki? Bari bamugonze. Bamugonze. Igare ryacutse ngo pa! Yari ririmo arashira. Yari imaze. Ariko ubundi hari n'ibintu bijya binyobera. Ko afite umugore mwiza nkawe, umeze neza, uteye neza. Aba yakuranye iki? Ndetse bamugonze ari mu biki, ari gukora iki? Yagiye gutya, nagiye kubona mbona ari mu muhanda, mbona utunyeshuri tunyuze hano gutya, dutambuka nyine. Tugenda nyine twihenura, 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 tukumva. Nawe ubwo yagendaga areba, numva ati niba ngo ari za nyashi, niba ari iki. Igare ririndi iyo rituruka nk'ahari rigiye ku mwaro. We, usubira kuburanya icyo bundi kuri mwiza. Navuga ngo ni amagambo ya Seromba. Ah, ah. Nyine ikintu kitari kikuzanye. Yewe umwana w'umuziga Ndavuze bamubwiriraho. ngo kwanga ugende. Umwana w'umuziga Aya magambo bamubwiriraho. yawe yajyana iriya. Dore Aya magambo yawe yajyana yoshi yoshi. ndabikubwiye. Ni mwebwe musenge ingo Aha. z'abandi. Ni mwebwe mudusenge. Sawa. Sawa. Ahaha. Ariko nubwo mwirukanye, ushobora kuba ibyara kuvuga ari byo. Oya, ariko kandeke nzabyicungira, nzabireba, nzabimenya. Umugabo wanjye ndamuzi, nzamwicungira, nzabireba, nzabyimenyera. Sandra, bite? Meze neza. None se hari akantu nashakaga kugusaba. Ni mama Keriya wantije inifomu ko nyishaka, ko hari akantu nshaka kuyikoresha. Nta kibazo, nzaza kuyifata ejo mu gitondo. Sawa mbere. Ufate hejuru. Amagambo. Adeli, hari ikigabo cy'igihezi ishati ya duhura. Kimeze gite se? Umva, ni ikigihezi kirandeba. Asute. Buri gihe iyo mvuye ku ishuri gifite ibisatsi gikunda gusa mbese umva ni ikiraya mana. Ariko nawe wowe undi wowe wifata ute? Buri gihe utagira wowe uri indaya niba ufite umugore wagira ikintu gatuza. Nta mugore, ariko uri Nta mugore ibiki, nta n'isoni. Mama, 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 mama. Ese kuki muraziranye? Mama, mama. Uyu ni umugabo wanjye. Yesu mwami, dore ni iki ngiki nari ndi kukubwira. Iki kigabo cyawe ni ikiraya. Ni wowe Mama, bambwiraga. mama, oya, na, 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 Ni wowe. na, mama, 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 madame. Ni wowe koko? Oya, nagize Uziko nta soni ugira. nagize umwana Ni wawe. iki nakubwiraga? Uri kujya gutereta abana Reba, ni b'abanyeshuri iki- bangana gutya. Ni iki ngiki Oya, madame, nakubwiraga? oya. Sekidende yarabimbwiye. Ndabireba, ndabimenya. Yarakubeshye. Yarabimbwiye, ndabyigenzura, none ndabibonye koko usigaye usuzuguza muri aba bana b'abanyeshuri. Ese muri Usigaye usuzuguza. Tambuka dutahe. Mbere Tambuka tujye kuvuga mu- tambuka. cyumvurikire tuyenda.